Oya. Mu kibazo cy'abantu bafashe mu mujura. Haru. Ntabwo yapfuye. Ndaza badapfa. Zanyiteze. Bane bamubwiye. Muranzi. Wowe urazira ko ujya kureshya niko. Yega mabwiye. Byaguma byashaje muvandimwe na bote umukobwa turazigura. Bya byuma byashaje uborodoga. Izuba naryo undi ni gute? Ni gute ndataha, ariko abantu bashobora umutima wawe nkagera njya kureba. Muraho. Ugendera ahagahara ntabwo natahira ngo si umugore n'abana ndagenda mbabwire ngo Barabamenye. Byaguma byashaje amabote ihene ndababeshya. Ibyuma byashaje bodaboda rukaziye bote. Mukuru wawe niwe avuka. Ariko mwana uzi ko runaka umuntu uzamushakire, kandi bari abantu bagiye bakunda kuba bafite icyuma jeki bagira bategeka moto. Yagutumye ako kaboro. Abantu baba bafite icyuma byashaje. Ese mwana nuko twagiye tutareba neza. Bagura amaboro ahubwo ngo Nanjye numvise agenda asakuza sinabyitaho mana. Aragucika mana. Baba bagenda nk'abasozi nutahamagara cyane usanga yigiriye yacu. Bitatu n'amafaranga ku ruhande rw'ihene. Ariko si ubwo bitatu n'amafaranga make? Oya, basigira icyenda. Wowe bine. Kuko se wagize icyenda? Bine. Gira umunani. Bitanu, gira tugere tuyishyire hariya buri wese. Ariko ureba ihene ukuntu ingana, ureba, urumva? Nyine gatoya nubwo gafitemo n'umugongo. Ariko se gatoya gatoya, yo karebe neza. Ubundi akareba, ariko gafite n'umugongo, ariko ntabwo ari akamaro. Fata bitandatu. Bitandatu, kuramo bitandatu. Ntacyo tumaze tujye kugira, tumaze dushaka ikimonye tukabage, ubu nibirangiza uhite uyanyishyura. Banza mwitabe. Yes. Agahene. Aya muntu ko twagahene n'ingese. Kari kameze gateze. Cyakaze ndeba ako ndaka ako kendaga gusa nako mbonye. Agahene nyine kakavuzo mu kuntu kenda gusa mu rutare. Gato gato kameze neza. Wa muntu ucuruza ibyuma niwe nkabona nyine ko kazi ndeba uko bimeze, ndaje ndakubwira, ariko mbonye ariko gasa nk'akacyongamo. Oya, nako ngako tebuka hanze mbe mujijisha tebuka. Ese wakiva kuri telefone yawe? Uva kuba kuri telefone. Telefone nayikuyeho, nta kibazo. Ahubwo aka gahene tubanze turebe uko. Oya, ako gahene ni wowe, ntugire ikibazo. Twese aka gahene ugakuye ugakuye. None se akose mani, ibyo ni ibiki? Akose ako Ihene ni iyanjye, ihene narayirereye. Ihene urayizi? Narayirereye. Ihene uyikuye kwa Haruna, ntabwo ariho? Aruna se, Aruna waheye? Ihene nyizi kwa Haruna. Mba mani, ihene narayirereye pe, narayirereye, ndayikuriza, ndayiheka, ndayigaburira, urumva? Urayiheka, urayigaburira, urayikuza. Ndayikuza. Ntabwo ari iyawe. Nyiyanjye Ihene rwose. ntabwo ari iyawe pe. Nyiyanjye. Iyi hene ntabwo ari iyawe. Ihene ni iyanjye. Ntabwo ari iyawe. Wandetse. Iyi hene ntabwo ari iyawe. Wandetse kandi. Ntabwo ari Uranzi. iyawe. Ihene ni iyanjye, ihene ni Ako Ntabwo ari iyawe. Ihene ntabwo ari iyawe. Umva, ihene ni iyanjye. Ntabwo ari iyawe. Ni iyanjye ga mubwira. Ntabwo ari iyawe. Mpereza ihene yanjye, wandetse nkigendera. Ariko ujya he? Waretse nkigendera. Urajya he? Waretse Ntabwo nkigendera. Reka, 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 reka. Ihene Ubujura twarabuciye muri ihene izi ni karitsiye. iyanjye. Ubujura Ihene ni iyanjye. twarabuciye, ubujura twarabuciye muri izi karitsiye. Wifata gutyo, ihene ni iyanjye. Icara hasi. Ninjye wayoroye. Icara. Ihene ninjye wayoroye. Icara. Ninjye ayo. Icara. Iyi hene ntabwo ari iyawe. Ihene mama kuyikure. Ninjye wayoroye, narayirereye, ndayizi. Mwese ngiye mubwiye ko ntayizi nanjye. Waretse kumbangamira ariko. Iyi hene ntabwo. Waretse kumbangamira. Ariko ubu ngumangamiye hehe? Ariko abajura baratujengereje. Abajura baratujengereje. Ihene ndayiguriye, ihene ndayiguriye, ndayiguriye amafaranga yanjye, ndayiguriye ihene, ndayiguriye, ndayiguziye. Allo. Nsanze ayifite. Ndamubonye. Turi kumwe none aha ngaha rwose, ubu ngubu utebuka nta kibazo. Ihene ni iyanjye. Ntabwo ari iyawe. Ihene ni iyanjye. Gato gato rwose kameze Oya, ni nk'agateru iyanjye. k'agataremo. Turi kumwe none aha ngaha, tebuka ntacyo. Ihene ni iyanjye, ni iyanjye, narayiyororeye, ndayirerera, ndayiheka, ndayikunda byose. Ariko nkubwire, uyu ni wawe, ari we, ndakureba ko ari we uzi kariya karayicaye. Umva fiti, umva nawe gakuba. Ihene ni iyanjye. Njyewe ngeze mu rugo, urumva? Ihene ni Urabizi ko nari Ariko nkubwire, ihene ni Urabizi ko hari ibyanjye njye n'uyu, urumva, twari dutambitse aha ngaha. Mukomeze Noneho Urampamagaye. duhura n'uyu Urampamagaye ngira ngo ni prank. ari kuvuga ngo ibyuma. Ihene ni ayirereye. Yambwiraga ibyuma, yari arimo avuga ibyuma byashaje, njyewe mpita nikomereza, nawe ujya kumubaza nzi ko ari ibisanzwe. Urumva njye nkubwiye bo. Bagurishaga ihene niyo. Oya, buretse wowe, buretse wowe. Reka nibwire uyu mugabo. Ubundi banyibye ziriya. Mbarate nkubwiye wowe. Vuga vuba, vuga vuba. Reka mbwire wowe. Ejo bundi banyibye zirindwi. Iyi hene narayiyororeye. Ase mwana, iko kiri. Ndayirera, ndayikuza. Ndayirera, ndayikuza. Iyi hene ni iyanjye. Uzi ko numvaga ari seriye, nta kintu kirimo nawo. Iyi hene ni iyanjye. Kubita amajwi Abyibye amaguru yamushuka. Amaguru neza. Jyewe n'uburenganzira mu biti bwanyu. Tumuhe tugende. Terura inyegera. Oya, reka tumujyane aho icyaha cyabereye. Kuri tere mbese ubu twajya kumugezayo umuntu imbaraga zikirimo. Oya, turamutwara kuri arahaguruka, tugende tumujyane tumukurikirane nta Oya, tumuterure, ingegera igenda n'amaguru. Amwana, reka nkubwire ko ahangaha umuyobozi ashobora kunyura, urumva, ugasanga Kwihanira n'ibyo. Kandi aricyo kiri mu makosa. Umva, reka nkubwire, kurakubita imbwa byorora umusega. Noneho nitumugezaho icyaha cyawe. Zanyibye zirindwi ejo. Kubita ingegera sha. Duhuye kirimo kivuga ngo Wikuremo kwanza idahera umwuka. Wikuremo idahera umwuka. Wikuremo. Umujura baramuhana. Umujura baramuhana. Umva ubuhamya bw'abaturage. Umva ubuhamya bw'abaturage. Ubuhamya bw'abaturage. Nabibabwiye. Yarapfuye. Yarapfuye. Yarapfuye pe. Twamushe umuntu hari ubyizigame, hari ubigende. Cyangwa hari ushumye. Kubita twumve. Ntabwo yakuye ibijura, niko bimeze. Umubwire ukuntu byagenze. Umubanye warahigana Gakobe. Gakobe ntabwo ari umujura nk'uko uri kumuvuga. Naje nigende. Byantwaye, urumva, abakwanga ibyuma byashaje, ngeze mu rugo mbura ihene. Oya, aba arampamagaye. Oya. Mu kibazo cy'abantu bafashe ngo umujura ko ndabona Haru ntabwo yapfuye. Umuntu w'abandi, umuntu w'abandi. Oya, reka mbabwire, reka reka dukore. Kugira ngo tumujyane Muyobo, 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 mbabwire. Muri leta Ujya kumwishyingura. Iyo ugeze kuri gereza, urumva, wica umuntu kuko yakwibye, bagufunga amezi make. Ariko icyo cyaha cyo kwihanira umuntu ntabwo cyemewe aho. Umujura agomba. Reka nkwere, reka nkwere cyane, muyobo. Yewe, uyu muntu ntabwo yapfuye, ntabwo nabyemera. Noneho reka mukubite umugeri w'amabya turebe kuvugira mu kavuyo. Natabyuka. Ndashaka ngo havuge umuntu umwe. Umva, akagira mukubite umugeri w'amabya. Reka None numara kumva reka none se umuntu wapfuye apfa kangahe? Reka mukubite umugeri w'amabya noneho urebe. Ntabwo yapfuye, dore njyewe ndabizi. Kandi wamurangije. Njyewe Haruna ndabikubwiye, ntiyapfuye. Ni ukumufata tukamujyana mu nzego z'ubutabera. Wapi, aragira ngo aremereze dosiye. We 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 we, haguruka, haguruka ama namurangije. Reka nkwereke tekinike, reka turebe nese ni umwuka waheze. Baripfusha. Kandi wamurangije, mwamwishe. Cyangwa namuhaga, namuhaga. Hari ukuntu bifunga umwuka, reka nze nkwereke ukuntu babigenza ubu uretse. Niko ahubwo muhamagara ambulance, muhamagara ambulance, muhamagara ambulance, Reka nze mbere. Muhamagara ambulance. Ikibikemura njyewe. Umuntu sapfa, reka zurebe, umuntu araba muzima. Shyiraho umunwa neza hano, ntabwo inyitishije, ndabizi njyewe. Urumva atangiye kuzanzamuka, hari ukuntu byiweresha, wasanga kiri no kumva ibijura byo muri Ko numva yarangiye arikora. Wayasha. Ariko se urumva umuntu aracya mwakonje murafungwa, murafungwa, umuntu yakonje. Asakuwanje, abajura baritisha. Naje mpamagare polisi, ese mwa witonze. Ariko bamera leta yiruka, tunamureka ahubwo tumujyane. Ko mbona atazanzamuka? Yapfuye mwoka bya ibijura bipfa n'ubusa. Oya, ni abangaba. Agakoni ko ku konyine. Bamukubise, biragaragara. Reka byankoze ubutabazi bw'ibanze burangiye, reka nze ndaho twari twatuye ubwatsi, ubundi tumushyire mu mufuka. Azanywa cyangwa ko Namukubise hano nta sanduku duhari. None mugiye kumushyingura atabidushyiraho. Turaturebye ahantu tutabishyira hari. Igihe kizagenda gishira. Shyiramo ku. Ubage wifashe. Reka, reka. Shyiramo ku. Reka, reka wifashe. Gira uko asa umuntu wapfuye akaguru karindwi, mwebwe nta nubwo mwiza uyu nguyu niba atiweresha. None uramushyiraho, uba uretse uramushyiraho. Ako muyobo ni wowe warora abajura ugatuma banyu, ejo bundi banyibye zirindwi, none nyifashe ikijyanye kandi nawe urimo urakivuga. Ngo ngiye guhamagara panda gari. None se kugatwara. kutuvugishe? Oya. Kandi wasanga mufatanye, abajura b'ingegero wasanga bafatanye, wasanga mufatanyije. Aho se kirajyamo? Tujye kuzana indi tworose hejuru. Kiranuza n'umutumba turenzeho hano. Tujye kuzana undi mufuka, uza tujye kuzana undi mufuka, tuzane umutungo, Oya. tuzane umutungo. Agafuka ni gato. Amakuru aragenda ubu, abaturage baramutse bagiye bakabivuga bakadusanga ahangaha. Muzane umutungo, muzane imifuka. Baba. Muzane umutungo. Hatagira umuntu basanga, hatagira umuntu. Hano yewe n'amazi yakure mu kiga ahubwo erega napfuye, muze mutware umurambo, napfuye aho napfiriye nanjye ntabwo mpazi. Ariko Mana yanjye, ubu ngubu si rwa rw'abandangera mugabo wa shari wa turakwatakushobora, ariko Mana yisobanura byose, abantu baragomye barimo. Turebe ko bakugize ibigoma, mbese ubu niba barikeye ntaswe gariwe ariko ko banyicira umugabo wawe bamugize neza neza. Ese abantu b'abantu baza kunkubita umugabo we.